mutangira mukibwira amazina yanyu nitwa habajuti Jean Pierre aba ndi umuvuzi gakondo uvurisha imiti ya kinyarwanda umuvuzi gakondo mu minsi ishize hari amakuru yatambutse hirya no hino avuga ko perezida w'abavuzi gakondo gafaranga bamweguje yavuyeho ubusanzwe ari ikintu yarabamariye yaraduhagarariye kuko twari twaramutoye kugira ngo duhagarare nk'abavuzi gakondo kandi abashe kutuvuganira no ku rwego rw'igihugu kuko bitaba ko ngombwa ko buri muntu wese abasha kujya kwivuganira mubona hari icyo yabagejejeho birumvikana urumva ko yaradufashaga ariko bigaragare ko hari ibyo atubahirije neza hari nk'amafaranga we waba warigeze utanga ukaba ariko utazi imikoreshereze yayo kuyatanga bwo urumva ni ngombwa ntabwo waba mu rugaga udatanze amafaranga kuko dukenera ibyangombwa bitwemera yuko turi abavuzi gakondo kandi turi no mu rugaga rw'abavuzi gakondo ariko njyewe ibyo sinanabitindaho urebye nta nicyo numva byari bintwaye ubusanzwe se ubundi weho wavuraga iki uvura iki mu buvuzi bwawe gakondo tugusanze hano mu rugo iwawe nta cyapa kigaragaza aho ukorera ni ukubahiriza amabwiriza ya minisante yuko mutagomba kugaragaza ibyo mukora donc ni tubwire ibyo mukora byose icyapa ubundi ku bavuzi gakondo kugira ngo si na ngombwa ntabwo ari ngombwa kuko umuvuzi gakondo ubwe abo yavuye bamurangira abandi bitewe n'uko yabashije kubafasha noneho bakagenda babwirana bakazaza bakeneye bwa bufasha bwawe utanga ubundi si ngombwa no kujya kubivuga kubyamamaza kubyandika kugira gute twari tukubaje ariko unatubwira ibyo mukora ibyo muvura muvura iki indwara zihe niba hari n'imiti ushobora kutwereka ukatubwira uti ingiyi nyikoresha nyifashisha mvura gutya na gutya utubwire kuko hari abantu benshi baba batabizi batazi ibyo ari byo wenda banahura nabyo mu nzira dufite imiti itandukanye myinshi ibasha gufasha abantu nibwira ko ahari n'abatabasha kuyibona ngira ngo hari byaba ari ngombwa ko nabo bayibona kugira ngo ibashe kubafasha icyambere dufite umuti wongera ubushake mu mibonano mpuzabitsina ariwo twakwita kugira santima uwo muti rero si icyo ukora gusa kuko ukora no ku bantu bazinzwe kutagira santima uwo muti urakomeye cyangwa se ukanakora ku bantu bafite cya gice cy'ubwonko gishinzwe imibonano mpuzabitsina gifite intege nkeya kuko uwo muti uragenda ugakangura icyo gice cy'ubwonko gishinzwe imibonano mpuzabitsina noneho bigatuma umuntu yongera gusubira nk'umusore akaba yakora cya gikorwa cyo gutera akabariro igikorwa cyo kubaka urugo akagikora neza nta mpungenge uwo muti rero turawufite ngira ngo ni wo uyu nguyu ntabwo ari umuti ugoranye cyane ni wo uyu nguyu ni umuti w'ifu uvangavanze ngira ngo ni amoko icumi y'ibyatsi bivangavanze iyo umuntu awukoresheje ni ukuvuga ngo mu gihe kitarenze iminsi itatu aba yamaze kubona igisubizo ntabwo biba ari ngombwa ko ajya kubonana n'umuntu n'umufasha we usibye ko ari ngombwa ko wamanza kumutegura kugira ngo cya gikorwa cy'imibonano nacyo kigende neza ariko iyo wamaze kuwukoresha ubundi bishatse ntabwo byaba ngombwa kuvuga ngo nkukoreho nkwegere ngire za mbaraga ngire za santima hoya uba uri muzima ushatse wahita igikorwa ushaka uhita ugikora kuko uba wuzuye nta kindi kibazo ufite kindi hanyuma hano aha turi ndimo ndahabona ihembe impu duhu tutandukanye twaba ari nk'utwiki wadusobanurira hano dufite urabona nk'uko nyine ubivuze dufite imiti myinshi cyane itandukanye nyine nk'uko indwara tuvura ari nyinshi iyo ni indwara imwe nari mbashije kuvuga kuko dufite imiti ivura nk'uwo wa santima uvura ibijyanye n'uburemba no kuri iki kijyanye na santima ariko dufite imiti myinshi ijyanye n'iby'abazimu abantu bafite ibintu bya gakondo imiterekero imitongero za nyabingi ibijyanye n'uruzingo ibijyanye n'indabo twe dufite umuti wo kubivanaho noneho bya bintu bikagenda bikavaho nibyo abantu usanga bavuga ngo
bafite inyatsi bafite intezi bafite imyaku bafite imikoshi dufite uwo muti twebwe dukoresha cyangwa se babantu bagira za nyabingi zirara zitera amabuye hejuru y'inzu ibintu birara bigenda hejuru y'inzu babantu barara baruta ubuzima bameze nk'abasazi za ndagu ziri kubafata za nyabingi zibafata twamara kubaho wa muti ntago ari umuti ugoye cyane nta nubwo ufite amategeko yandi y'imihango ni ukuvuga ngo ni umuti ushobora gufata ukawoga cyangwa se ukawutera mu nzu bya bintu wumvaga bigenda hejuru y'inzu bituma umuntu aryama kamera nk'ucuramye cyangwa se nk'uvunaguritse cyangwa se amabuye yararakubita hejuru y'inzu cyangwa se imicanga iyo umaze gukoresha uwo muti kuko bigaragara kuko aba ari ibintu by'imyuka mibi by'abadayimoni bigutera bya bintu bihita bigenda bikakuvaho cyangwa se bikava iwawe ntuzongere kubyumva ukorora ugatunga ugahinga ugatunganirwa ntugire ibindi bibazo nk'ibyo ngibyo naho aka gahembe ko kamara iki urabona dufite ibintu byinshi nk'ibyo uri kumbaza by'impu ukambaza n'ibi bijyanye n'amahembe ariko ngira ngo akenshi nibyo twifashisha mu kazi kacu ko kuvura bifite icyo bimara n'iby'imbaraga z'abavuzi gakondo imbaraga gute imbaraga mu bijyanye n'ibyo ngibyo uri kumbaza bijyanye n'iby'abazimu ibyo gukuraho indagu gukuraho imiterekero ndetse si n'icyo gusa dushobora no gushika dukoresheje ya hembe gushika gute gushika ntabwo ari ijambo rishyashya hari mu rurimi rw'ikinyarwanda gushika ni nko kuvuga ngo guhamagaza umuntu ushaka mukaba mwavugana kandi mutari kumwe nicyo bishatse kuvuga ubu se nk'ubu ushobora kubikora nk'ubu ngubu tumanza kubisaba ari nijoro ntabwo bitwemera ko twapfa kubikora ari kumanywa kandi ikindi kigeretseho nanone ntabwo abakurambere batwemerera kubacaniraho itara tubakoresha cyangwa se tubakamera ni ukuvuga ngo ntabwo ubu byakunda ntabwo ubu byakunda hanyuma ubusanzwe ukorera hehe uburi hehe ukorera he twebwe umuntu wadukenera dukorera I Nyamirambo ugeze kuri 40 noneho ugakomeza aho bita ku musigiti wa Sezibi naho ngaho neza si n'icyo gusa tugirana nomero za telefone uwaza dushaka cyangwa se yashaka kutugana turazimuha kuko nomero zacu ni 0783 88 1 95 tukagira n'izindi nomero za Tigo 0782 88 1 6 2 2 7 kuhagera rero biroroshye ushobora kuduhamagara ukaba watubaza ibibazo bimwe na bimwe ku byo utabashije gusobanukirwa cyangwa se ukanahigerera tukagusobanurira turi kumwe hanyuma ubusanzwe umuntu hari n'ibyo muvuga ko mushobora gutsirika umuntu cyangwa mukamuvura inyatsi wo ni umutima umuha bigenda bite iyo tuvuga gutsirika bikorwa mu buryo bwinshi ibyo bituruka kuri bya bindi twavuze bijyanye n'imiterekero n'imitongero za nyabingi imikoshi imyaku cyangwa se ibitega amahembe bashobora kohereza umuntu noneho ugasanga umuntu ibyo bya babazimu za nyabingi ziramunywa amaraso ziramukamuraho amaraso ziramubuza gusinzira ziramubuza kuryama ziramutera guhinduka nk'umusazi ziramutera kunywa inzoga cyangwa se n'ibindi byinshi bitandukanye bitakagombye kuba ku muntu ufite ubuzima buzima ni ukuvuga ngo rero iyo tuvuga ngo gutsirika ntabwo ari iby'ubu ngubu ngira ngo na mbere hose ibyo byarafurwaga cyangwa se byabagaho tuba dushaka kumutsirika kugira ngo bya bintu n'ibiza bigakora ku mubiri wiwe byere kumuhungabanya cyangwa se bibashe kumwinjiramo ni muri ubwo buryo sa nk'ugira noneho ubutumwa ugenera bavuzi gakondo bagenzi bawe ndetse na perezida mushya ubu ngubu uriho Nyirahabineza Jane uri kuyobora abavuzi gakondo ni iki wamubwira kuri ubu icyo namubwira ni uko twebwe turamushyigikiye kandi ikindi nanone ni uko yabasha kutuvuganira mu buryo bwemewe n'amategeko kandi nibyo tubasha kumutuma ngo atugereze mu nzego zo hejuru mu badukuriye nabo bandi akabasha kubidukorera neza akubahiriza inshingano ze nk'uko bikwiriye naho ku bijyanye n'abavuzi gakondo ni byiza cyane kuba namwe mwadusuye ariko
ndagira ngo wenda ku buvuzi gakondo tubikore dukore ubuvuzi gakondo twebwe tubashe gusobanukirwa kandi tuzi noneho nicyo wenda munashobora kuba atazi yeri kwihamya ngo nzi icyo kintu nzi kugikora nzi kukivura umuntu abe yasanga mugenzi we twebwe dukore ibintu biri mu kuri twere kwica izina ryacu ry'ubuvuzi gakondo nibwo hari umuntu utazi nk'uwo navuze yo gushyukwa uwo gukuraho abazimu gukuraho indagu gukuraho inyatsi ndetse n'ibindi ugende usange mugenzi wawe guhe wa muti ugende uwukoreshe kuko na wa muntu uvuye bigira ireme nawe avuga ati kuko abavuzi gakondo baravura cyane ntagenda avuga ati abavuzi barandiye abavuzi barabeshya kubera ko umuntu atahagurutse ngo agende ahura n'abandi bavuzi ugasanga noneho wikundiye amafaranga gusa ariko ntukunze gushyigikira rya zina ryawe wahisemo ryo kuvura koko ngo uriheshe n'agaciro mu buryo bugaragara murakoze cyane namwe murakoze cyane.